akunda ikibazo cy'urukundo. Urukundo ni ikintu gikomeye cyane. Ubundi urukundo ni amaranga mutima umuntu agira urundi, ibyiyumviro bye bigahuza n'ibye bakabana, akavuga ati tuyemereye kubana mu bibi no mu byiza. Ariko muri shampizi yacu harimo inkundo zimaze cyane, zirimo zivurumana, zirimo zivumbuka kandi twashimira by'umwihariko abasore bacu bamaze bari muri diaspora pe. Mwarakoze pe, mwafashe imyanzuro ya kigabo, mwize ku kintu cyitwa urukundo, mubona ko rufite agaciro kandi banagiye banatwereka abakunzi babo bagende kugihe bagere hanze gake ariko umuntu aribaza ati bibaye ngombwa ku rukundo ruba rukoze mu bintu runaka, ibintu runaka tuziye bavuga ngo umuti runaka ukoze mu gikakarubamba, uko bavuga we ati hari ikoze muri tangawizi, ikintu nk'ibyo. Urukundo kuko bamwe baravuga bati urukundo rwarakonje, urukundo rw'iki gihe ngo sinzi uko rumeze, bivuze ko arundi bifuza ngo nta rukundo rwa nyarwo rukibaho. Ndarabaza ngo turwikorere rwa rukoze nko mu biki cyane, buriya urukundo rwa Meddy n'umukobwa we bakundana urumva rura rwo rwaba rukoze nko muri onja na tangawizi. Onja na tangawizi hivanzemo na kapisine nkeya, na kapisine nkeya kurya nyine rutagutera n'umutwe cyane, urumva bashyiramo n'agafugato ka parasitamoro cyane. Ariko urukundo rwa Meddy ni rwiza, ni rwiza cyane, ariko ruraburamo akantu karura rwa risudi n'umufasha we niko akabonamo kugira bahite babana. Urukundo rwa Emmy, Emmy rwose, Emmy n'umufasha, Emmy rwose, urabona ni bene rwa rukundo ruba rukoze, urabona cyo kugarura ibone cyo marigarine, none none wasonze ubugari ugatarushya amaka ashaka uburyo uburisha kokombure, kokombure rero rukundo rwa nijya nawe yabyise ndiba kwa ni bahita dokima nizo nyine bita Emmy rwose. Urukundo rwawe ni sawa cyane, sawa cyane. Urukundo rwa The Ben rero, The Ben rukundo rwe rukundo rumeze, urabona n'amata y'abana ndayabona ayo ngafasha gukura neza. None ujya fatira amata, none ushyiremo agasukari gake cyane, uze cyangwa umutobe w'indimu, noneho ucucumiremo kano ka piripiri, n'urukundo ruhoramo mu muriro, n'agatungurusumu ruhora, urukundo rumeze neza rugurumana, niyo bita tayiga bi, niyo ruri hejuru urukundo rwiza cyane. Rero urukundo rwa The Ben ariko ruraburamo akantu nk'akaruriya rwa rufa rwirangiye, kujya baririmbirana buri mwanya buri mwanya cyane, ariko ahandi rwose rumeze neza pe, no kujya baprodinga utu video twa buri kanya cyane, ni byiza pe. Hari inkundo nyinshi, inkundo nyinshi cyane rwose ubona ko zitanga icyizere, n'inkundo nziza zifatika, n'abatarazigira atarabyifuriza ko byaba byiza showbiz yacu ibaye famiye, ariko abafamiye twe tutari abana mu ngo nk'abahanzi, ahubwo tuba dufite famiye, twarakoze famiye, twarakoze famiye rwose, n'imiryango cyane, si ibintu byiza cyane pe. Ariko rero bakwiye kudukura mu rujijo tukanengura vayi birajya hehe, hari nk'inkundo za coming soon rwose zigiye kuza vuba hape, nk'uko rero rwagahongayire arine mu rwitege rwose rw'ejo bundi ruzaba rwose rwashinze na fondasiyo, kandi rero rukundo ukuntu umuntu arubona ntabwo tuzi umuntu ukundana narine gahongayire pe, ariko igihe cyose azamenyekanire bijyanye n'umutima mwiza wa gahongayire twiyizeye twese, sha azatashyiraho fondasiyo kibita foundation kabisa, foundation ifasha abantu bafite ibibazo batishoboye bagira inama, ngira ntabwo nzi ibyo ko bazabana pe, ariko ntabwo kazaburamo, ntabwo kazaburamo sindagura wa mukano babaye, ariko ntabwo kazaburamo, ariko abantu bareke ibyo kubeshyerana pe, barimo kubeshyera abantu, barimo kubeshyera abantu, barimo kubeshyera mutanga amakuru ya nyayo, n'umuntu witaga gukora inkuru rwose abeshya, abeshya ngo agapika amanzi ngo gukundana na Maroni ngo ni pa yasaba bimugiriyemo iyo nta ayo makuru ntago ari ntago ari ngo amaroni ngo amuhamagara ngo bebe urumva niko barabeshyira rwose gapika manzi yavuze ko azabitangaza nta muntu aratangaza, none ibindi mugabanye ibihuha pe, kwinca ntagakundana na rutanga rw'amaboko, biriya bintu njye narabyumvise bimura ntago kwinca umwami ko akunda nanga na rutanga rw'amaboko, ntago bakundana kuko iki aha birapfira ni uko rutanga rw'amaboko ni n'umugabo wiyubashye cyane wubatse kandi afite n'umugore we, rero ntago bakundana rwose, kandi afite icyapa yicaye yemeye yuko afite umukunzi, uretse gatoya ikindi gihuha mugabanye kubeshya Jesse Nturi, Jesse niwe wabeshyera ngo umugore we ngo umugore we arafunze, nta mugore kandi ntawe afite, nta mugore afite afunze,
Nare sa ubwo se ni udafunza ari wa muzu sanswa. Ntawe. Niwe se ukiteye kubesha ngo arafunzwe ngo yakivangwa muri mari. Ibyo rero mugabanye ibintu. Byo kubesha rwose. Urukundo rwaje rwa Senderi nari ne sano nta ruhari. Nta ruhari. Ibyo byo gose twe kubivuga tubihagaze ko. Ibyo mugira mugendera none ahagendera ku mafoto. Ari amafoto ya Zeri Mbonyi. Ya gihanze we na Marina. Ndira ntago. Nta kibyihisha inyuma. Nta kibyihisha inyuma uryumva. Kuri video Marina ya postinze ubwe ari umwe na na. Ne ne na no. Ariko no munsi mugire umunsi mwiza rwose babakundana babakundana abantu bakundane showbiz ba mu rukundo rwinshi kandi rugaragara ariko mugabanye ibintu byo kumva nyine mucane intege muri abantu bikundanira eh bigomba guhinduka bino.